Ese si wabimbwiye? None se windeka nkigenda? Ntabwo wanyica wowe, ndabizi. Ikinyanza babara koko birababaza ko. Ntabwo ndi hari ahantu nigeze kuhavunikira mu mupira. Uretse gatoya. Ubwo hantu twakiniraga we. Ndabona iminsi uzagukora. Aho bita kwa Serwakira. Reka reka. Ariya mu Urumva ndi guhonyora? Oya. Ugukanda se njye ndimo ndasubiza hano. Ya imvura iraryana. Uraje urabona ahangaha uriya haraje. akaboko narabirwaye cyane. Nta n'ubugome koko, arimo arakora gake. Ntabwo yanyiciye ngo wenda byihorere. Sha yarashize we, yarashize imyatsi koko. Uriya inyama yabaye umukara. Uretse gatoya. Uretse ahangaha niho manze gutunganya dore. Aho ni biri aho. Uretse gatoya. Boroheje mpumeke. Ihangana ariko boshye. Ubundi uba wafashe iyo ngofero ukayishyira mu kanwa ukayiruma. Ntatajya kubimenyera noneho. Buriya nta gakino. Uretse gatoya. Fata ikintu ukayishyira mu kanwa ukagihekenya kikera. Ukagihekenya. Ubundi ugashinyika. Uretse gato numva n'igufwa ryawe. Ahubwo ntuzi ko Kazungu ari umuhanga. Abaganga ntibantamuhwe. Ibi ngibi byahita bikuvura. Uretse gatoya ariko. Arimo aragarura akaboko. Warashize. Ndaheka nkwereke. Nyatsi yarashize sha. Abona atari mu kugenda abantu. Salamu. Nyansi ubona atari kugenda harambuka. Uretse gatoya. Urabona koko karambutse, nanjye ndimo ndabona birambutse. Wagira ngo gahindutse kazima pe. Ngaho da. Uretse gatoya. Uretse Nyansi Ni buretse. ukumasa kandi ntabwo yafunga n'umwana ni ukugenda ameze nk'umukara. Mungu wanjye cyane ndabizi we. Uretse uretse. Cyane cyane ahangaha. Uretse Imana. Uretse gato Nyansi. Uretse gatoya. Aha hantu hari habyimbye niho nshaka kubanza kwitaho. Ahise hagabanyuka. Shana warashize ko. Urugero uko hari hameze imbere uraza kumbwira witonde gato ihangane. Ahubwo yabona umuntu umumasa uzi ko aba yarakize. Genda genda nzanira amazi sha. Nimuzanire amazi aho. Iyo uza kubona umuntu ukumasa uba warakize. Ayiwe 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 data we ayiwe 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 oh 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 ayiwe. Uretse Nyansi. Urabona ko n'ububyimba arakoraho gutya kigakandika. Marasubizayo imitsi. Nyayihangane. Wihangane arimo arasubizayo imitsi. Uretse gato. Ese ko ntashaka kutazongera gushyiraho n'uriya mugozi w'uburyo. Ngaho rekeraho, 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 Nzagaruka. rekeraho, Nzagaruka. rekeraho. Uretse mbanze ndebe ahangaha, reka mbanze ndebe ahangaha, hano hari habyibushye. Nawe ihangane, uze ubyuka wicare, ubanze ukarebe. Ngaho icare neza witonze. None uretse gato mbanze ndebe. Uretse kumuha Nanjye imvura. amazi. Wapi? Ndetse ndebe. Ndashyiramo imiyaga, humura. Hasi ubu ndakwanga, wabimbwiriraga iki se? None se sha, hari uhishuwe ahababaye? Hari uhishuwe, hari uhishuwe. Ndabanza Hari uruhuke. uhishuwe. Banza uruhuke, arongeraho gake. Oya, ntabwo nongera buri. Hereza ayo mazi sha. Agati ushyizeho karamurika. Iyo bita massage. Massage nzima kabisa. Yagira umumasa kera, uzi ko warekeje. Ibizibi byarahashiriye. Yewe, iyo ngira unyunga gutya. Kandi babavura ku gicucu. Iyo yikanda ku bubazo, ntabwo nongera gukanda, humura. Hano. Aho, aho. Nturuhutse se? Ahantu bungabunga mu buryo butandukanye. Nyirakarigori yabigukoragaho nawe. Kiri igice ufite sha. Hari agakecuru. Kiriya gikecuru. Yagiye kubwira mu rugo nyine. Ati baramwica. Bashiriye. Wa mugabo anyemera pe. Ntabwo uri uwa mbere. Ntabwo uri uwa mbere. Siko yakanze amavuta yose nkayumva tunyagurika nyuma. Ntabwo hatunyagurikaga, ahubwo n'irindi ryasubiraga mu mwanya wabyo. Imitsi uko yacagaguritse n'akantu kwica. Ndiko ndayicara cyane kuyiteranya. Ese wigeze ubona akanda? Nta nubwo yakanda, yagiraga gutya. Ntabwo ari ugukanda, ureba gukanda biravuna. Kanga gucika nako. Ikintu kikuzanye ni igikira. Ubwo wumva ngo Yesu yakizaga impumyi n'ibimuga, ni uko agenda hose za Yerusalemu. Ubuze ngo kuba umuntu namuherukaga gihe cy'umwana niko ese ntigiherukanira cya Ruhogora. Cya Ruhogo niho wibereye. Igihe nkusiriremo. None harimo undi w'umuntu, wowe urashyira muri aka gafuka ko hirya. N'ibyanga urakasanga ku wundi muntu, undi muntu navuyeyo. Gerageza nyine gusisikamo. Paka kagiyemo. Umanure. Kajyemo. Kuko mba ndibwirwa nkora situation mu kazi k'abandi, ntabwo mba ngomba kudusiga. Mba ndi budutahane ku mugoroba. Ushyizemo. Ntacyo aho ngaho. Ntuzongere kwambara uwo mugozi. Ujye ukareka gutya, urumva amaraso ajya atembera akora amavomo. Kuko iyo ugatwaje gutya ubushyizemo aha ngaha kararema, ariko gutya amaraso aba agenda n'imisonga itera. Noneho ntuzajya wenda wicaye nko mu rugo nk'aho ku musambi, ujye ukarambika nk'aha ngaha gutya. Ndabyumva. Waba wicaye ku musambi, waba wiryamiye, ntuzongere kwambara umugozi. Kandi ubwo umusibe ejo mbowa ejo ni kuwa gatandatu, nzagaruka kuwa mbere, nzaza kukureba nyine hano rwose ntari nzaza kukureba nta mutima. Naho ubundi n'abandi ndabavura bagakira, ntabwo uri uwa mbere, ntuba kabiri, ntuba gatatu, kuko uraje urabyibonera. Ugenda nakweretse no mu rugo no kwa muzehe ngo basuhuze. Kwa muzehe vayo mbanze usuhuze na muzehe, nabonye arungurukaho hano. Nta mutima mubi kazi kigiye.